Uri mu myaka ya za 20, ufite wenda 21 kugeza kuri 29 cyangwa se 32. Warangije amashuri yawe ya kaminuza cyangwa se amashuri yawe yisumbuye mu mezi make ashize, ndetse tubigira imyaka. Uri aho ushaka akazi ko gukora, warangije ufite amanota meza pe, wari wizeye ko uzahita ubona akazi ndetse ko ubuzima butazagenda nabi, wari wizeye ko ugiye kuzahirwa cyane ushobora nawe utekerezaga. Ese ubu niko byagenze? Ubu ngubu umeze ute? Ikigero cy'imyaka 21 kugeza kuri 32 ni ikigero cy'imyaka itangaje. Abenshi mu basore baba batarisobanukirwa ubu ngubu. Aha bagishaka amaherezo yabo cyangwa se aho ubuzima bugana bakahabura. Aha ngaha usanga umusore barangije kwiga amashuri ye, ya mashuri yisumbuye cyangwa se amashuri ya kaminuza. Baba baramwishyuriye, bamukoreye byose bagombaga kuba bamukoreye kugira ngo azabe umuntu w'umugabo cyangwa se azabe umuntu uzashobora kwirwanaho, kwitunga, akimenyera ubuzima bwe. Aha ngaha umusore ukirangiza segonderi cyangwa se ukirangiza amashuri yisumbuye agiye kuba mu rugo iwabo, nibwo abona ko ubuzima bugoye cyane. Amafaranga bamuhaga y'ishuri n'aje de poche ntabwo baba bakibimuha. Imyaka ni ibisanzwe gusuzugura, ni imyaka isanzwe ko umuntu ashobora kuba yakumva ko ari hejuru cyangwa se amaze gukura, agatangira kubona ko ari ntabwo amaze gutera, bityo ababyeyi be cyangwa se abandi bantu bamurera bakaba batagomba kumwita amabwiriza yose nkaho ari umwana w'igitambambuga cyangwa se umwana utamenya icyo gukora. Usanga muri iyi myaka abana benshi bashobora kuhava mu rugo bajya gushaka akazi cyangwa se bajya gushaka ubundi buzima. Uyu munsi ngiye kubabwira zimwe mu ngorane cyangwa se ibyago bikomeye n'ibintu bitoroshye abasore bari mu myaka 22 kugeza kuri 32 bahura nabyo. Abantu benshi ntabwo babimenya, cyane cyane abagore cyangwa se abakobwa, kuko baba bizera ko aha ngaha umuhungu aba ameze neza afite amafaranga, cyane ko nk'iyo umuhungu afite umukobwa bakundana usanga umukobwa amuhamagara muri iyo myaka akamusaba amayinite, akamusaba kumukoreshereza imisatsi, kumusohokana ahantu heza ndetse n'ibintu byinshi bitandukanye. Ariko mu by'ukuri ntabwo azi ibyo umusore ari guhura nabyo, ntabwo azi ubuzima bugoye butoroshye umusore aba ari guhura nabwo muri iyo myaka. Aha ngaha ushobora kuba wararangije segonderi cyangwa se kaminuza, ariko n'ubu ngubu ukaba utaribona, ukaba utarabona akazi, ukaba utarabona icyo gukora, kandi n'ubu ngubu ukirwana n'ubuzima, ukaba ukirwana no kubona amayinite, ukirwana no kubona ipantaro nziza cyangwa se inkweto nziza, kurya neza byabaye inkuru, gusohoka no gutembera bikaba byarabaye umugani, gukundana n'umukobwa mwiza bikaba byarabaye umugani, ku buryo utakwigondera umuntu mwiza cyangwa umukundana, ndavuga umukobwa, wumva ko wowe ukwiriye, uburyo nawe ushobora kuba wabona ari abo wabona wumva udashaka, wumva ko ukeneye abaruta abo ngabo. Byahise sha ko amafaranga ufite cyangwa se amafaranga uhagaze atakwemerera n'ubwo usuzugura kumwigondera. Aha ngaha umusore arwana n'ubuzima, aba yari yitezweho ibintu byinshi mu muryango, inshuti n'abavandimwe, aba yiteze ko agiye kuba umuntu w'ingirakamaro, kurangije amashuri ye agiye gukora, atangiye guhembwa, afasha barumuna be, bashiki be, afasha umuryango kuva mu bukene, bamuhanze amaso. Aha ngaha uyu muhungu afite ibibazo bikomeye cyane, afite inshingano zikomeye zo kwitaho ubwe ndetse no kwita kuri barumuna be mu gihe biri ngombwa. Usanga akenshi ibyo bamwitezeho iwabo muri famiye cyangwa se abavandimwe bitandukana cyane n'ibyo acamo n'ibyo abona. Aha ngaha iyo agize amahirwe abona akazi kamwe amafaranga ye ntica ntikize, amafaranga make cyane, amafaranga atatuma yigondera ibyo akeneye byose kugira ngo abeho, bimwe twita basic need. Uyu muntu afite stress, umuntu hano kuri video ni umusore muto uri mu myaka 25. Uyu musore nawe ari mu bantu barangije segonderi hakiri kare kandi afite amanota meza, yinjira muri kaminuza yizeye ko ubuzima buzagenda neza, afite vibes cyangwa se umurava, yizeye ko ibintu azabikurikirana rwose, akabasha kubitinga cyangwa se kubona ibyo yari yiteze kubona, gukora ibyo yiteze kuzakora. Uyu musore yigiye ku nguzanyo ya leta. Aha ngaha uyu musore aribaza azakura amafaranga yo kwishyura ino nguzanyo ngo irangire, n'udufaranga abona ari nica ntikize. Akazi afite ni akazi kadahoraho, ni akazi kamwe mu dufaranga duke,
Uyu muhungu arimo kureba ku ifoto y'umuryango we, icyarimwe anareba ku rupapuro cyangwa se bili rugaragaza umwenda afite ukuntu ungana. Umuhungu arasa n'uwihebye, arimo kwibaza niba iby'umuryango cyangwa se ibyo sosiyete imutegerejeho azabigeraho. Abagabo benshi bari mu kigero cy'imyaka 21 kugeza kuri 22 rimwe na rimwe bahura n'ibibazo bigoye cyane mu buzima, ibibazo bibabangamiye, ibibazo bibabuza gusinzira, ibibazo bituma batagera ku nzozi zabo mu buryo bworoshye. Abagabo hano bari kuri pressure iteye ubwoba, pressure yo gutsinda, pressure yo kugera ku ntego, pressure yo kubona icyo bakora. Hano afite pressure yo kuzagira ku byo yifuza kugeraho, afite pressure yo kuba stable mu buzima. Ishingiye ku mibare y'ikigo cyitwa National Institute of Mental Health, igaragaza ko 9% by'abagabo bari hagati y'imyaka 18 na 24 babona agahinda gakabije, ariko abenshi ntabwo bajya bivuga cyangwa se ngo babigaragaze kubera ipfunwe. Uyu mureba ku ifoto afite imyaka 31, aha ngaha ari muri office nto cyane, arimo kugerageza gusubiza telefone imuhamagaye, areba nk'uwihebye, ubuzima bwamucanze kuko afite ibintu byinshi byo gukora. Yitwa Mark mu myaka ye 31, na n'ubu ngubu afite ibibazo by'ubukene, ntabwo yihagije mu buryo nk'amafaranga, ntabwo ari financial stable. Kurwana no kwishyura inguzanyo y'ishuri, ndavuga inguzanyo yagiyeho. Ikindi agerageza kurira urwego cyangwa se agerageza kugira aho ava, atera intambwe imwe ashaka kujya ahandi, ashaka kugera ku iterambere, ariko asa n'uwarambiwe, asa n'uwananiwe, asa n'aho ubuzima bugoye cyane. Ese izi nizo nzozi yarotaga, ibintu byifuzaga kuva kera? Hari yaba atekereza ko bizagenda neza? Iyo muganiriye akubwira ko afite icyizere ko bizagenda neza, nubwo abona ubuzima butoroshye ndetse ari gustruggling. Uyu mureba kuri video ntafite ikibazo nk'icya Mark, ari kugerageza guhamagara ababyeyi ababwira ko ibintu bizagenda neza, ababwira ko nubwo ubuzima bugoye, nubwo atarisobanukirwa neza, nubwo atabona amafaranga ahagije yo gutunga umuryango, ariko igihe kizagera bikagenda neza. Arimo kubahumuriza, gusa afite agahinda, gusa arababaye, ntabwo yorohewe. Abagabo benshi muri iyi myaka ya Mark barimo gustragulinga, barwana n'ubuzima, barwana no kubona akazi keza, kuko akazi bakora muri ino minsi cyangwa se akazi bakora muri iki gihe ntabwo kabashimishije, ntabwo gahura n'akazi bari biteze, ntabwo bahura n'akazi barotaga kuzakora. Ubushakashatsi bugaragaza ko 62% by'abantu bari muri ino myaka bafite agahinda gakabije, baba bahangayikiye akazi. By'umwihariko afite imyaka 25 kugeza kuri 32 bafite pressure yo gushaka akazi keza, akazi gatuma bigenga bakagira amafaranga ahagije. 70% by'abagabo bari hagati y'imyaka 21 na 32 ubushakashatsi bwagaragaje ko baba barwana hagati y'akazi n'ubuzima, aho bibatera kwiheba bikarangira kubaho kwabo biri mu mazi abiri. Wari uzi ko abagabo cyangwa se abasore bari muri ino myaka bakunda kugira ibibazo byo mu mutwe ugereranyije n'abandi bantu benshi babaho ku isi? Abasore nibo bibasirwa cyane kubera impamvu zitandukanye turimo kuvuga hano. Uyu mugabo wicaye hano kuri kano gatebe hano muri park arimo kureba muri telefone ye, biragaragara ko ananiwe, biragaragara ko yihebye, biragaragara ko nta cyizere afite cy'ubuzima. Reka tuvugiye ku kintu abantu benshi bakunda kwirengagiza, ibintu abantu benshi batajya bitaho, ubuzima bwo mu mutwe. Ntabwo ari ibijyanye n'akazi gusa, ntabwo ari ibibazo by'akazi gusa byibasira abantu. Ikibazo ni iby'abarwana byo mu mutwe, mu mutima, abagabo benshi bakunda guhura nabyo. Uyu wicaye hano yitwa Jason amaze igihe kinini yumva atameze neza, feeling low, yacize intege, nta murava, nta courage, nta mwete afite wo kugira icyo akora.
kandi ntabwo wigeze abwira undi muntu ibibazo afite ahora nabyo, ahitamo kubyimenyera kubera ko batinya ko byamutera ipfunwe, ariko aba yumva ko igihe kizagera akabicamo. Mu busanzwe kenshi abagabo ntabwo bakunda kugaragaza amarangamutima, ariko si uko batagira, ahubwo ni uko bahisha mu mutima. Bahisha mu mutima kubera ko baba batinya kugaragara nk'ibigwari cyangwa se kugaragara nk'abanyantege nke. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abagabo muri ino myaka bafite ibibazo byinshi byo kurura n'ibibazo byo mu mutwe, aho 40% muri bo aribo bagerageza gushaka ubufasha. Ubushakashatsi bugaragaza ko abagabo biyahura bari muri iyi myaka bikubye 3.5 abagore biyahura, kandi bugaragaza ko umwe mu bagabo 4 bafite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe atajya ashaka ubufasha. Bigaragazwa n'ikigo American Foundation for Suicide Prevention, ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe kurwanya kwiyahura. Ese bigeze mu rukundo abasore bari muri ino myaka bigenda bite? Iyo bigeze muri ino myaka abasore bajya mu rukundo ariko bigenda bihindagurika, ntabwo bafite ubushuti buhoraho cyangwa se ubushuti bukomeye, baba bizera ko ari ubushuti bwa nyabwo koko. Uyu mugabo mubona ari kureba muri telefone ye, arimo kugerageza kwandika message ashaka kohereza umukunzi we, ariko agashidikanya. Uyu mugabo afite agahinda, ntabwo yohereje message, afite agahinda ndetse aranababaye. Telefone ayisubije hasi kubera ko ntabyo kuvuga afite, ari gutekereza ibibazo afite, abibuze n'urukundo, amarangamutima we agahita yitura hasi, akumva nta kindi kintu yakora. Ubushuti cyangwa se urukundo rushobora kuba isoko y'ibyishimo cyangwa se isoko ya stress, isoko y'agahinda cyangwa isoko y'umubabaro cyangwa se umuhangayiko. Abagabo benshi b'imyaka 20 cyangwa se mu ntangiriro z'imyaka 30 bahura n'ibibazo byinshi mu rukundo, yaba gushaka umukunzi mushyashya cyangwa se gudiringa na breakups, guhora batandukana n'uwo bakundana inshuro nyinshi kandi nta kintu apfuye kigaragara. Ibi byose bimutera pressure, kumanaginga bigorana kuri we. Ahangaha umusore cyangwa se umugabo ufite muri ino myaka aba yumva atari connect, aba yumva atagishaka kujya mu by'inkundo rimwe na rimwe, ariko ubundi nawe ubwo akumva ashaka kubigarukamo. Ibintu by'inkundo hano ahora asa n'uri mu mikino yabyo, biba biri dynamics, birabihindagurika. Rimwe na rimwe umva ngo yatandukanye n'umukunzi, ubundi ukumva yashatse undi mukunzi. Hano biba bitangaje. Ahangaha usanga umukobwa yifuza gukundana nawe ari ku kigero cy'hejuru, we atamubona, uwo mukobwa atamwemera, niko mvuga. Usanga n'abakobwa bamukunda babifuza gukundana nawe batabemera, akumva ko atabakwiriye. Ugasanga ahora muri breakups zitagira ingano, ntabwo arabona umukunzi bakundana uhoraho, baba bakomezanya ubuzima. Uyu yitwa Texam, amaze igihe kinini ari muri struggle cyangwa se ari kurwana n'ubuzima bw'uko ari wenyine. Nubwo abazengurutswe n'abantu benshi, si uko ari wenyine mu rugo cyangwa se ahantu akorera, ahubwo ni uko nta muntu bakundana cyangwa se umuntu umwumva yumva agahinda ke. Inshuti ze nyinshi zarashatse, ariko we nta cyiza afite cyo gushaka vuba, nta cyiza afite cyo kuzabona inzu, nta cyiza afite cyo kuzabona ibizatunga umugore cyangwa se abana yazabyara, ahubwo ari aho yihebye. Abona abashuti be bashaka, wasigara. Ahangaha atangira kwiheba, atangira gutekereza ko ubuzima butamukundiye cyangwa se isi atari iye. Kuba wari witeze ko igihe kizagera ugashaka. Ahangaha usanga abahungu bakiri bato bizera ko mu myaka 25 kujya 28 bazaba barashatse abagore, tazarenza 30 batarubaka. Ariko ahangaha bisa naho ibyo bari biteze biba bitakibaye, bisa naho ibyo bari biteze basa naho batengushywe, kuko gutekereza ko baseturinga down cyangwa se bakwemera gushaka nta mafaranga bafite, nta bushobozi bafite bwo gutunga urugo, biba bigoye cyane. Ugasanga birangiye n'ubundi nta mwanzuro babifataho.
Ubushakashatsi bugaragaza ko 33% by'abagabo bari muri ino myaka baba bagaragara nk'abari bonyine, ugasanga baba biheje. Ibi bigaragazwa na kaminuza ya Michigan, University of Michigan. Ese tugiye mu by'ukuri realite bigenda bite? Uyu mugabo mureba hano harimo kureba ku ifoto. Ahangaha ari kuri social media arimo guscrollinga, hari abapost zitandukanye z'abantu bagiye bapostinga amafoto atandukanye. Ageze ku ifoto y'ubukwe y'abantu bapostinze ubukwe. Ahangaha yitsa imitima. Sosiyete cyangwa se aho tuba bitubwira ko 30 tuzayigeza, ubwo ndavuga imyaka twarisobanukiwe. Tubwira ko tuzageza imyaka 30 twaramaze kubona abo turibo, twaramaze kubona aho kuba, twaramaze kubona ko twabikoze neza ndetse dufite n'amafaranga, twaramaze kubona akazi keza, dufite imiryango imeze neza, dufite amafaranga, turi financial free, twagura icyo dushaka kidahenze cyane ariko twashobora kwigondera ubuzima bwiza. Ariko ku bagabo benshi iyo bigeze kuri realite usanga ibyo ari biteze cyangwa se ibyo sosiyete yiteze ko bazaba bafite nta na kimwe bafite, basa n'abatengushywe completely. Bafite pressure cyangwa se bafite umuhangayiko wo kugera ku kintu gihambaye cyo twakwita milestone. Ibyo ngibyo nta kindi bibagezaho uretse agahinda n'umuhangayiko. Bahora bishidikanyaho ko ntacyo bashoboye, ko ari ibivume, ko bafite umwaka, ko bafite inyatsi. Uyu yitwa David yahoze atekereza ko mu myaka 30 azaba afite akazi keza, azaba afite umuryango, azabayeho neza, azaba afite inzu nziza atuyemo. Ariko ubu ngubu ntabwo arisobanukirwa, na n'ubu ngubu aracyashakisha, ariko afite icyizere ko ibintu bizagenda neza. Nta na kimwe afite muri ibyo, afite akazi katamushimishije, nta nzu aragira, nta muryango aragira, ari mu rukundo n'umukobwa atizeye ko bazanagumana. Umukobwa umubaza ko cyangwa se aramusaba ko bashinga urugo, kandi muri we yumva atiteguye. Nibyo koko ntiyiteguye ko nta mafaranga agira, si umukobwa w'abandi aramuzana amutuze hehe? Umukobwa w'abandi aramuzana mu iki? Ntabwo byoroshye. Mirongo 56. Ubushakashatsi bugaragaza ko 56.5% by'abagabo bari hagati y'imyaka 21 na 32 batajya bumva bamitinga cyangwa se batajya bumva bahura n'ibyo sosiyete cyangwa se rubanda bari babitezeho, ibyo biteze kuzakora cyangwa se ibyo bitezwe kuzakora ntabwo bigeraho. Ubushakashatsi bugaragaza n'ikigo bita Social Issues Research Center. Ibibazo n'imbogamizi abasore bahura nabyo zirakomeye cyane kandi ni za nyazo koko, ariko ntabwo ari permanent, ntabwo zizaguma, ntabwo ziba zizahoraho, ahubwo ziba ari igihe gito cyangwa se temporary. Niba ufite ibibazo kandi wumva utamerewe neza uri muri ino myaka, gerageza ushaka ubufasha, gerageza ushaka umuntu muganira, umuntu wizera mu muryango cyangwa inshuti yawe, cyangwa se ugikorana n'umuganga, umuganire ubuzima bw'ubuzima urimo gucamo. Ibi ngibi bizatuma wumva isi yawe itandukanye n'iyo wabagamo mbere. Mark, Sam, David, aba ngaba begereye abaganga, baganiriye n'inshuti, kugeza ubwo ibibazo byo mu mutwe bari bafite byagabanutse, ubu ngubu bameze neza. Nawe niba umeze nabi, niba wumva ufite ibibazo, niba wumva urushye muri iki kigero cy'imyaka ufite, gerageza ushaka umuntu muganira. Ijya wiyitaho, wite ku buzima bwo mu mutwe bwawe, igihe kizagera bizagenda neza. Gerageza ushake umuntu mukundana ariko urukundo rwa nyarwo, umuntu uri seriyeuse, umuntu ufite urukundo, umuntu udafite imikino, umuntu udashaka ibigezweho gusa ngo we ntakwiteho, umuntu ukunda gukurikira amafaranga, umuntu ukunda gukurikira ikindi cyose uretse urukundo n'ukuri, umuntu wemera gukunda ukuri, umuntu wemera gukunda ukomeze ndetse no gutegereza kugira ngo ushake amafaranga wisobanukirwe. Bishobora gufata igihe runaka, igihe gito cyangwa se igihe kiringaniye, igihe cyawe kizagera umuntu muri ino myaka bikagenda neza, bigacamo, akabona akazi, akabona amafaranga, akagira umuryango. Nta dusoreje ikiganiro cy'uno munsi twabateguriye.
Jye ni Manzi KM, kora subscribe, like, share na comment, ubundi tugumane. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Mwakoze subscribe, murabe ingenzi cyane.